Nu de cocom, ține ceva să zic pentru că vă scoa hanini. În asta e de tână gău, a și hurie cu ceva să zic cu orice. Imbărul. Ii că o telefon nu e că s-a gău, eu a să vă tini. E și cu coară burgiu, cu condere de tână bubaho, nebubaho, bicor cu avite. Ibikorwa bite rwose gusubiza abantu benshi bibaza ikibazo nk'iki ngiki twifashishije umusore nawe umwe yakibajije ariko noneho hakaba yarabazaga umuhanga mu bijyanye n'ubundi n'ubuzima bw'imyororokere aho yatangiye uyu musore imyaka 21 abaza ati ubusanzwe mfite imyaka 21 ndi manzi kuba ko atarahe jamana n'umukobwa cyangwa se atarasambana. Ikibazo nibaza giteye gutya. Ese igitsina cy'umusore cyangwa umugabo gishobora gukura hagendewe kuki? Ese hari ibintu runaka byatuma gikura? Ese ubundi kigira imyaka kirangirizaho gukura? Ese ko hari igihe usanga hari n'umuntu uruta mu myaka ariko ugasanga nta n'amahuriro byaba biterwa n'iki? Aharavuga nyine ibitsina bitangana nta mahuriro yabyo. Kandi ikindi abo bantu bakunze kuba basambana. Nibaza ese imibonano mpuzabitsina, imibonano mpuzabitsina ishobora gutuma igitsina gikura? Ese kimwe nakibaza kudakora imibonano kugeza ushatse byaba bigira ingaruka dore ko benshi babivuga. Ntekereza ko rero uyu musore yabarije n'abandi benshi cyane bibaza ikibazo nk'iki ngiki ari nayo mpamvu abwira nti uyu ni umwanya mwiza wo kubangura amatwi bakumva rwose bakumva igisubizo cyabo igisubizo kibabereye kandi igisubizo gishobora kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nk'uko tubikesha nyine n'ubundi iyi nkuru dusura ahari ku gihe news, uyu musore bamusubije bagira bati ubusanzwe igitsina cy'umuhungu ni urugingo rw'umubiri rukura nk'uko izindi zikura. Iyo umuntu akura ibiganza birakura, ibirenge bigakura, ukaba muremure n'ibindi. Gukura kw'igitsina cy'umuhungu bibaho vuba vuba mu gihe cy'ubugimbi. Ku bahungu ubugimbi butangira hagati y'imyaka 10 na 14 ngira ngo ibyo birazwi. Umusore rero uvuye mu bugimbi igitsina cye kiba cyarangije gukura ku rugero rusabwa, kuko hari umuhungu ushobora kugera ku myaka 13 igitsina cye cyarangije gukura rwose, undi kikaba cyarangiza gukura ahagana ku myaka 18. Ku myaka 18 yego, abasore bose rero ntibagira igitsina kingana kandi n'igihe gitangira gukurira mu bugimbi ntibibera rimwe. Ni kimwe n'uko umukobwa umwe ashobora gutangira kumera amabere mbere undi akazayamera nyuma. Ibi akaba ariyo mpamvu ushobora kubona umusore umwe ufite igitsina kinini kurusha undi kandi bangana cyangwa muruta. Hari n'uwo cyatangira gukura mbere nyamara undi byazatangira nyuma akamucaho. Aho icyo wakora ngo gikure byo, ubusanzwe nta bintu byihariye byakuza igitsina. Kereka kujya mu matekinike y'imico imwe n'imwe nayo usanga akuza cyane igihe ukitwikiriye kurusha kuyikuza nyirizina. Aha byumvikana neza ko ari imboro ivugwa. Ibindi mu rwego rwa kizungu bibaho ni ugukora byo bita sajari, ariko abayikureba benshi bavuga ko icyo bifuzaga atari cyo babona, kuko ngo iba ishobora kwiyongeraho santimetero nkeya nk'ebyiri wenda urugero, ariko ikaba yatakaza gukomera kwayo kandi ahanini ari byo bigira akamaro mu gutera iki, mu gutera akabariro. Ikindi ni ugukora P3MGS pump, bisaba no kwikurura ariko bakakubwira ngo wirinde kuyikoresha buri munsi itagutera ibibazo. Ikindi rero nureba ibyo bakubwira kurya kugira ngo igitsina cyawe kiyongere, uzasanga ari bya bindi bisanzwe utegetswe kurya kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Urugero ni amagi, watermelon, tungurusumu,
ifi, imineke n'ibindi. Ikindi kandi bazakubwira gukora cyangwa kureka, bazakubwira gukora cyangwa kureka ibindi nabyo biganisha ku kugira ubuzima bwiza. Urugero, kwitabira gukora siporo ni byiza, kureka kunywa itabi, kutarya ibiryo bifite karori nyinshi, kurya imboga n'imbuto ni sawa, kutitera stress n'ibindi. Uko urya neza rero ugakurana ubuzima bwiza, niko igitsina cyawe nacyo gikura ku rwego kizashobora gukuraho, kuko buri muntu atandukanye n'undi, nta basore bose bagira igitsina bingana. Gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo bikuza igitsina, kandi kutayikora kugeza igihe cyo kurushinga nta kibazo bigira gute, nta kibazo bitera abantu banjye. Ntekereza ko rero uyu kimwe n'abandi bose yibazaga iki kibazo bashobora kuba basubijwe kandi banyuzwe. Ariko wenda kubera ko nzi neza ko abenshi baba bafite ipfunwe, reka nanjye mbafunguriraho gato cyane, mbamare urwikekwe, cyangwa se mbabwire yuko rwose buriya gufite akaboro gato ntibyakwiye kugutera ipfunwe. Kuko burya iyo bigeze muri cya gihe abo bita cyo kubisoza, ntago bisaba ngo uyu mbwa afite nini cyangwa uyu afite gato, wa wundi ukeka ko ufite runini yakwemeza imbere y'inkumi, ufite gato ushobora kurongora umukobwa cyangwa umugore ukamwemeza akanyurwa mu buzima kurusha uko undi yigeze kuba yabikora. Ahubwo ahangaha ikirebwa ni iki? Tekinike, uburyo ukoresha mu gukora nyine, mu gutera akabariro, nabyo ngira ngo murabizi ko bitandukanye. Burya tekinike nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi kandi cyagakwiye kurebwaho. Ngira ngo ibindi nabyo nzakomeza kugenda tubibabwira. Icya mbere gusa nyine ni ugukomeza gukora subscribe kugira ngo utuntu nk'utwo tekinike nyine udusange hano, kuko nta n'ahandi. Ngira ngo aha niho ruzingiye. Muramuke. See you guys, see you, bye bye, à la prochaine occasion, love you.